Ikibazo cy'ubwisungane mu kwivuza ndavuga mituweli de sante cyabonewe igisubizo. Ni ibyemezo by'inama y'abaminisitiri yabereye kuri Village Urugwiro ku biro bya Perezida w'u Rwanda Paul Kagame. Iyi nama ari iyobowe na Perezida w'u Rwanda Paul Kagame akaba n'umukabe mukuru w'ingabo z'u Rwanda. Perezida w'u Rwanda Paul Kagame yavuze ku bijyanye n'ubwisungane mu kwivuza mituweli de sante, yongera kuvuga n'iyurira ry'ibiciro ku isoko. Ibi byose abifatira umwanzuro. Rero ibyemezo by'inama y'abaminisitiri byanzuye yuko mituweli de sante igomba kugabanuka, amafaranga ya mituweli akaba yayandi, kubera yuko n'ubundi mituweli zatangira gutangwa mu kwezi kwa karindwi. Bityo abaturage bagiye barekarama yuko bagiye mu byiciro bigiye bitandukanye, babashyira mu cyiciro cya kane. Bari mu cyiciro cya mbere watangaga ibihumbi 3 akazajya yishyura ibihumbi 20. Bino Perezida w'u Rwanda Paul Kagame yabivuzeho yuko umuturage agomba gusubira mu cyiciro yari arimo, wagerageza kumuhindurira icyiciro ukabanza ukamusura ukamenya ngo yageze kuki, byagenze bite ubundi kugira ngo icyiciro cye kizamuke. Ni mu gihe Perezida w'u Rwanda Paul Kagame avuga yuko ibijyanye n'ibyiciro bitagomba guhinduka. Nimba ari umuturage ufite ikibazo agende ku kagari akosoze icyiciro cyiwe, agume mu cyiciro yari arimo. Perezida w'u Rwanda Paul Kagame avuga yuko ntabwo azigera abura umuturage wiwe ngo yabuze amafaranga yo kwivuza, ngo apfuye, ngo ari kuva kwa muganga, ngo apfuye, ngo banze kumuvura. Ibyo Perezida w'u Rwanda Paul Kagame ntabwo aba ashaka kubyumva mu matwi ye, ahubwo avuga yuko nimba umurwayi arwaye muvure, ibindi bikurikirane nyuma. Nimba ari iby'amafaranga bikurikirane nyuma, ariko umuntu yavuwe. Perezida w'u Rwanda Paul Kagame ibiciro byari bigiye kwiyongera by'ibikomoka kuri peteroli, ubwo esasi yari igiye kujya ku mafaranga 3,250, mazuti igiye kugera ku mafaranga 2,500. Perezida w'u Rwanda Paul Kagame bino yahise abyanga, avuga ko bagomba gushyiraho nkunganire ya leta, esase na mazuti bikaguma uko biri, ntihagire icyo buriza na kimwe. Abakora bizinesi bavuga yuko bacuruza esase na mazuti, bavuga yuko baturije ibiciro bahomba, kuko nabo esase bayifatira ku giciro kiri hejuru cyane, bityo rero baturije igiciro bashobora kuba bahomba. Perezida w'u Rwanda Paul Kagame yahise asaba yuko bashyiraho nkunganire kuri leta kugira ngo amafaranga y'ibikomoka kuri peteroli agume ari yayandi, kugira ngo hatagira ibindi biciro byiyongera ku isoko nk'uko byagiye byiyongera mu gihe gishije. Ibiciro byagiye byiyongera umunsi ku munsi. Perezida w'u Rwanda Paul Kagame yemera yuko hagiye kujyaho nkunganire ya leta kugira ngo ibikomoka kuri peteroli bitongera kurira, n'ibiribwa ku isoko bitongera kurira. Bityo rero Perezida w'u Rwanda yanzuye ko nkunganire ya leta igomba kujyaho, esase ikaguma uko nguko. Ku bijyanye n'ubwisungane mu kwivuza byo yashyizeho umukono, avuga yuko nimba umuntu yarishyuraga ibihumbi 3 ntago yajya mu cyiciro cya kane ngo yishyure ibihumbi 20 ngo bikunde, ahubwo asubizwe muri cya cyiciro cye. Ni amafaranga ya mituweli nawe yaruriye, ariko yurire ari mu cya cyiciro cye. Bivuze ngo amafaranga ya mituweli ni inote y'ibihumbi 3 kuri wa muturage wo hasi uri mu cyiciro cya kabiri. Uri mu cyiciro cya mbere mituweli agomba kwishyurirwa na leta nk'uko bisanzwe. Bivuze ngo rero Perezida w'u Rwanda Paul Kagame bino yabivuze abishyiraho n'umukono, avuga ko bigomba kuguma gutyo, ibiciro n'ibyurire n'amafaranga ya mituweli aguma uko yari ameze, kandi abantu bagiye bahindagurwa mu byiciro bagende basubizwa mu byiciro bari barimo. Kuko Perezida Paul Kagame amaze iminsi myinshi abyumva ku mbuga nkoranyambaga ngo abaturage batuye mu karere ka Rusizi ngo barenda kwiyahura, ngo amafaranga ya mituweli ntabwo bazigera bayabona, ngo bazarembera mu rugo. Abanyamagabe bati tuzarembera mu rugo, Karongi tuzarembera mu rugo, Nyaruguru tuzarembera mu rugo, abaturage za Karangazi, za Nyagatare, za Kibuye ngo tuzarembera mu rugo, abaturage batuye impande n'impande. Perezida w'u Rwanda byarabyumvise, kuko nawe ntabwo yari azi ko ibyiciro byagiye bihindagurika. Avuga yuko nta muturage n'umwe ashaka karwarira mu rugo kandi yarishyuye ubwisungane mu kwivuza, cyangwa afite amafaranga ya kwishyura ubwisungane mu kwivuza. Bityo rero icyiciro urimo ugomba kujya kwivuza. Uri mu cyiciro cya mbere, cya kabiri ugomba kujya kwivuza, icya gatatu, cya kane ugomba kujya kwivuza vuba na bwangu, kugira ngo utaza gukomereka cyangwa utaza kugira uko wapfa. Kuko uramutse upfuye buriya igihugu kiba gihombye, umuturage aba ari uw'igihugu. Bivuze ngo igihugu n'abaturage gifite ntabwo cyaba ari cyo, ntabwo cyaba ari igihugu. Bivuze ngo rero abaturage n'ab'igihugu. Bityo rero Perezida Paul Kagame avuga yuko buri muntu wese agomba kuba ijisho rya mugenzi we. Bivuze ngo nk'icyo kibazo
ikibazo kibaye ahantu umugore agiye kwivuza cyangwa umugabo agiye kwivuza cyangwa umwana agiye kwivuza akanga kuvurwa, ngo ibijyanye n'ubwisungane mu kwivuza ngo nibyo babanje gukosora, ibintu nk'ibyo ngibyo ataravurwa wemeye kuhita utanga amakuru ako kanya, icyo kigo nderabuzima bakakigeraho, ubundi umurwayi yaje uramuvura ibindi ukabikurikirana nyuma yakize. Ayo ni amagambo ya Perezida w'u Rwanda Paul Kagame avuga yuko umuntu ushobora kuvura umuntu agakira ubundi ibindi ukabikurikirana nyuma yakize, kuko se napfa akagupfira mu maboko uzaba wungutse iki? Ibyo nibyo Perezida w'u Rwanda Paul Kagame yavugiye mu byemezo by'inama y'abaminisitiri yabereye kuri Village Urugwiro, ni ku biro bya Perezida w'u Rwanda Paul Kagame.